Nyine ndaguhamagara, mpamagara. Uhamagara Ferwafa nyine, tubasobanuze kino kibazo cya Rayon Sport n'Intare FC nyine cyakomeje. Muraho neza, twari tubahamagaye nk'intare ziri muri siporo. Muba mumeze gute iyo munyuze kuri Ferwafa? Wapi, urabona nyine ikibazo cya Rayon Sport n'Intare FC, bari kuvuga ngo ngewe nikuye mu irushanwa, undi mwanya ngo sinshaka gukina. Nyine icyo kibazo nka Ferwafa baragikemura gute? Urabona intare ziri kuva muri siporo, zirangiza zigashaka gukina, zigashaka gukinira hehe? Muri Ferwafa. Mwe nka Ferwafa noneho mushinzwe siporo y'intare, muragira gute ko Rayon Sport ishaka kujyana intare muri siporo? Ujya basi icyo cyihoreye, noneho babaze ko ari abanyamakuru ba siporo bari kuvuga intare, Intare FC, bakavuga nyine intare nk'aho ari intare None zino se zo mu siko kazi ishyamba. kabo? Nyine bari kuvuga Intare FC, bakayivuga nk'aho ari intare izi zisanzwe, ngo intare ngo zitendetse kuri Rayon Sport, ngo intare ntizishaka gukina na Rayon Sport. Nyine bo barabikora. Kubona hari intare zisanzwe zikina na Rayon Sport, none zikaba zirimo kwitendeka ku ntare zo mu Ntare FC, ubwo turamenya intare z'intare ari izihe n'iza Rayon Sport ari izihe? Abanyamakuru bari kuvuga Intare FC, bakayivuga nk'intare Muri kino kibazo ko hari abanyamakuru barimo kuvuga nk'intare, biragenda bite? Ya, basi icyo cyihorere, noneho mbabarira umbarize iki cya nyuma cyane, ko mu gikombe cy'amahoro mbona nta mahoro arimo. Nyine uvuga ngo intare ngo ntizishaka gukina, ngo Rayon Sport ntishaka gukina, nyine ko mbona byateje ikibazo n'ubundi nta mahoro arimo. Kandi ari icy'amahoro, ko twebwe turimo twebwe ubundi ikibazo dufite twenda kubabaza, tubaza ko turimo kuva muri siporo tukicara mu gikombe kirimo intare, mwaduhaye amahoro? Kupa. Mwebwe nk'intare. Oya, bareke, bareke, nuko urakoze.